bigufasha umva ndi wacu nari mfite imiryango nari mfite yarashize muri famasire nta n'uyu ntawagira ndihomboke imiryango rero nari mfite abo bana nabo ubwabo ntibishoboye ni ukubaho gutyo yego utabivuga byose ariko bi uwo ngwawo umurundi yantesheje umutwe cyane ni nawe watumye ngurisha noneho ngurishije sinkamenye ko nabo bakomisiyoneri ari we wabanyoherereje umugore antesha umutwe akajya atera amabuye hejuru y'amabati pe singiye kukubeshya nari mfite mfite urugo ndetse nanakodesha nk'abandi bose umugore rero anyohereza abapanga yuko yabigenje sinkuzi rwose sinzi ibyo ari byo kuko sinakwinjira mu buzima sinanamenya ko ari nayo wanyoherereje abo bakomisiyoneri bo baraje turumvikana uwahaguze amafaranga yayampereye mu murenge amafaranga ndayazamukana nyazamukanye abo bakomisiyoneri bari bandi inyuma kandi ntarangije kurishyura ko bimeze n'undi yaza akazanira iyo irobo y'isuka imususi icyo nkora sijya mu kabari ariko twakabye runanywaho yenda washari n'igihe baba ubundi kera kera nkiri umuntu narayibonaga nkayijyana iwanjye mu rugo iki nzoga muvindi mwe batari abana bawe yenda nk'abavandimwe barashize ihangane ihangane mukecuru erega ubuzima niko bugenda uyu munsi umuntu aba ari mu byishimo ejo akaba arababaye niko bigenda ijya wihangana mukecuru ihangane rwose hano tugira abantu Yes, this is Rwanda Paparazzi TV. Ikiganiro ni lifestyle ndabasuhuje mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni rwa rugendo. Ni ka kazi ka buri munsi duhoramo, duhora tugenda ahantu ariho hose tugera bwa buvugizi dushobora gutanga. Ubuvugizi kuri buri muntu uwo ari we wese ndetse n'ibindi byose ushobora kuba ufite wumva wadusangiza tuba tugomba kukugeraho ukaganira ukatubwira ibyo ushaka kugeza ku bantu ya man ugerageza vuba vuba wihuta kandi subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV twibanira mu kiganiro cy'uyu munsi lifestyle nkuko mumaze kubimenya rero ngiye kongera kugirirwa ubuntu bwo kubana n'umukecuru twigeze kuba turi kumwe nawe mu kiganiro ikiganiro cy'ubushize twigeze kuba tugirana umukecuru muramwibuka yavugaga ko yatuburiwe uyu munsi rero ntari nagarutse kumusura ngo numve amakuru ye ukuntu ameze nanare anambwire naho bigeze kuri bwa buvugizi twari kwamukoreye ni Vindi Frank nk'uko bisanzwe ushobora kuba uri ahantu wananyiyitira born lucky ubishatse ni uburenganzira bwawe uko wanyita kose ntacyo bitwaye gusa ndakwibutsa ko ugomba gukanda subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV tukibanira umunsi ku wundi ndetse gatanu kuri gatanu mwamubonye ngira ngo mwamwibutse ni uyu mukecuru ushize namusanze ku isambu ariho ari ni naho twari twaganiriye noneho rero uyu munsi namusanze hafi no mu rugo ahantu atuye niho namusanze ndavuga nti yari yashatse ko tunakongera kumusanga ku murima ariko mubwira ko tugomba guhurira ahangaha mukecuru aho umeze ute nta kubaho rwose singiye kukubeshya nta kubaho kwanjye ubu noneho bagiye no kumpagurutsa mu nzu nabuze amafaranga yo kwishyura nibyo yenda turaza kubijyamo ibyo ngibyo ndabyumva uri uba mu nzu y'ubukode n'ubundi byose turaza kubimenya muri kino kiganiro tugiye kuganira duheruka tuvugana mu minsi yashize umbwira uti uzagarukize tuganire wongere unkorere ubuvugizi ntacyo byatanze bya bindi twari twarakoze uti nakomeje gutegereza abamfasha ntabwo nigeze mbona noneho rero ndashaka tubanze dusubire gatoya inyuma yenda hari umuntu ushobora kuba atarigeze abona ikiganiro cya mbere noneho tubanze tuganire utubwire ukuntu byari bimeze cya gihe utubwire ikibazo wari waragize mbere y'uko wagiye kuduha ikiganiro ngaho watubwire ikibazo nagize
barantuburiye naragurishije barantu noneho bantuburiye amafaranga barayatwara bamaze kuyatwara yewe nagiye kuri ripu ibi mbwira ko izabikurikira ariko kuva icyo gihe kugeza amagingo aya ntagikurikira njyewe nkajya kwibutsa nagenda nkabona sinzi ukuntu biba bimeze simbizi bo barambyiye ngo barakabuse bamusanga Rusizi noneho bamusanze Rusizi ngo ahita avayo ngo agaruka mu mujyi agarutse mu mujyi ubwo rero bo bakambyira ngo nishakishe amakuru ngo ushakishe amakuru none wowe wa makuru wayashakisha gute ubwo nayashakisha ntese ntaza aho mushakira ko ari bo bakabikora ubwo se kuri ribu ubwo nibo bakubwiraga ngo ushakishe amakuru bose ngo ninge shakisha amakuru mbazanye ubu se nabigenza wowe se buriya umuntu akubwiye ngo ushakishe amakuru ku muntu wakwibye tuvugishije kuri wa makuru wayakura he none se nyene nayavana banyihisha mpagaruka nkajya ndibaza batabasha wowe babikubwiye utabasha kumenya neza umuntu wakwibye aho yaba aherereye ntabwo namumenya rwose sinamenya aho aje kandi bimaze igihe ubu n'amafaranga yarashize ubu rero nari nagarutse nyuma yaho wampamagariye ukambwira uti uzagaruke tuganire niyo mpamvu nagarutse kugira ngo tuganire noneho utubwire noneho n'ubuzima ubayemo noneho abantu baradukurikira baba ari benshi baradukurikira bakumva umuntu ubuzima arimo ukatubwira n'ibindi bintu umeza ukabaganiriza dore njyewe ubuzima ndimo n'ubuzima bubi nk'ubu ngubu ejo biriwe bambwira ko bashobora kumpapirira kubera yuko amafaranga wari kuyampa ntawe uhari yari igendeye niwe wari wanyemereye ko agomba kumpapirira none ndaho ndicaye kandi singiraho nicaye n'ubuzima ntubureba burirwa ubaririza ureba ubuzima ndimo ubwo rero urumva yuko nshaka ndashaka ubufasha nta n'ikindi ushaka mbega muri make ubufasha nibwo ukeneye nkeneye ubufasha rwose cyangwa nkabona homba ari inzara ndiho yewe n'irobo y'isukari sinyiwe ndiho gutya nuko ndiho singira hepfo singira haruguru singira ntubonganye ese mucecuru ushize tuganira mu kiganiro twakoranye watubwiraga ko ufite abana ngo kandi baba hano i Kigali abo bana bawe nta kintu gashobora kubafasha reka nkubwire abana banjye bo bavuze yuko ngo amafaranga nayatanze mbishaka yayandi bagutubuye kandi n'ubundi wa mwana utirengagije kubaho kw'iki gihe n'umuryango urabizi ko bitoroshye umuntu ufashwa n'umuryango njye rero nsa nkaho ntagira abantu kandi bafite cyangwa mucecuru wowe udashobotse ntabwo ari ushobora kuba udashobotse abana bawe banishoboye yenda mutagira ubwumvikane tubwireho niba hari ubwumvikane nta bwumvikane yenda mufitanye bivuge ko abantu baba bashaka gufasha baba bashaka kugira ngo bamenye umuntu usaba ubufasha ni muntu ki abana ndabafite mfite abahungu babiri ariko umwe ntiyishoboye umwe ni n'ikimuga pe singiye gukora noneho uwa kabiri nawe arareba umuryango none se mwana urumva ntamenye avuga ni ukuvuga ngo nabo nta bushobozi nabo nta bushobozi bafite yego ubwabo ntabwo bushobozi urumva ngewe sinajya gutesha umwami we nawe atanye nawe adashinga mu yandi magambo ni ukuvuga ngo wakabaye ufite nk'umuntu akagufasha mu gihe abana bawe baba bafite ubushobozi bashobora kuba bagufasha ariko ubu nabo urabizi neza ko nta bushobozi bafite nta bushobozi bafite noneho rero ubundi muvuka ni Kigali mvuka muri Kigali kandi nta n'umutware nawe ntawe ngira yapfuye hanyuma wa muturanyi wawe ubushize
twaganiraga watubwiraga umugore ngo umugore ujye guhoza ku nteke ngo w'umurundi utabivuga byose ariko bi uwo ngo awo murundi yantesheje umutwe cyane ni nawe watumye ngurisha noneho ngurishije sinkamenye ko nawe wa komisiyoneri ari we wabohe wabanyoherereje umugore antesha umutwe akajya atera amabuye hejuru y'amabati pe singiye kukubeshya nari mfite mfite urugo ndetse nanakodesha nk'abandi bose umugore rero yanyohereza abapanga yuko yabigenje sinkuzi rwose sinzi ibyari byo kuko sinakwinjira mu buzima sinanamenya ko ari nayo wanyoherereje abo bakomisiyoneri bo baraje turumvikana wahaguze amafaranga yayampereye mu murenge amafaranga ndayazamukana nyazamukanye abo bakomisiyoneri bari bandi inyuma kandi ntarangije kunyishyura noneho mvirope nari mfite iratabuka yitabutse bo bantisha igikapu ngo nyatwaremo ndagenda igikapu ndibaza nti nari ngiye kuyajyana kuri kopedu reka niyo kuyajyanayo simperuka kubitsayo kuko nari nabajije hano hakurya muri gicikiza nahabajije noneho reka nyajyane mu rugo ngiye kumubaza ngiye kureba ko ariyo nze mpite nyamwishyura ubwo naragiye ngezeyo umugore ndahamusanga ati ntabwo nayakira abana badahari kandi koko nibyo njye naratashye mfata supanete ndafura ndayanika mvuga nti mana yo mu gihugu cyo mu ijuru ngiye gutandukana n'uyu murundi kazi ndafuze ndanitse noneho njya muri cya kivarisi nari narambitse mu icyo gikapu mvanamo supanete yo kuyobora iyindi yari itose ngezeyo nsanga n'igikapu byose babitwaye kandi nta kindi kintu cyavuye mu rugo rwose ibintu ndabifite ariko ikintu cyagiye n'icyo gikapu cy'amafaranga ariko wowe ko mba mbona ko n'ubundi nabonaga uko nabonaga uko mbona n'ubundi wowe ukuze kuki wowe wagiye kujya gufata ayo mafaranga ntugire n'umwana wawe uhamagara ngo umujyane ushize nari ngiye kubikubaza ndabyibuka ibyo warabimbajije ahubwo kuko ntabigushubije umwana nari mfite wari undi hafi ni wa mwana w'umukobwa ujya ushaka ko muzagirana ikiganiro umwana yari mu kazi noneho ndamuhamagara abandi bana barahari umwana duturanye aramumpamagarira duhurira hano kuri kopedu yego ari kuza kukureba yego hano ku murenge igihe bakimara kuyampa umwana nawe bahise bamuhamagara bati shobuja aragushaka agira mu kazi ye mu kazi umwana ahita yiruka agenda kandi akazi kubura akazi uba ari wowe usigara ugomba kuzana ayo mafaranga harya zari miliyoni zingahe zari miliyoni eshanu zose baba barazitwaye nta n'imwe bagusigiye umva ndakubwiye ngo ntibyari ukugurisha kwari uguteza muhunga muhunga uwo murundi kazi naratezaga ntabwo ari ukugurisha urebe ko wahimukuka ngo ndebe ko nahava nkagiye nuko byagenze bahita bamurura gutyo njya kuri ribu ribu irambwira ngo ni nkabuti nomero zabo naragenda zikawuta nkawuta n'amazina yabo maze kubibona ndabibashyikiriza ariko nta kintu bankurikirana kuko nta kintu biratanga nanjye ngifite sinakurushya cyangwa ngo nkurushye ariko ubu ndiho gutya singira ikintunze yego singira homba naho nkotekeje bo barimo barambwira ko bagiye kumpa muri make ubu ngubu isaha n'isaha hano utuye barakubwira bati barakubwira ngo uhave ubundi amafaranga ukodesha hano ukodesha angahe amafaranga ubundi nkodesha hano nkodesha amafaranga ibihumbi mirongo mirongo ine mirongo ine ariko singira nico hanyuma mu buzima busanzwe se iyo bitari iby'inzu ububayeho gute amafaranga yo gukoresha nta kintu ngira nyine amafaranga ukoresha mu minsi isanzwe urugero nka kwa kundi n'igihe duherukana igihe duherukana nk'udufaranga ukoresha ibyo bihumbi bitanu ibyo bihumbi icumi ubundi singiye kukubeshya mbere nyine umuntu na mirongo ine narayisohoraga na mirongo itanu kuko nari umuntu ariko ubu ngubu aho bigeze
nanjye gucuma na bitanu ntabyo ntabyo ubona utabibona waba warapfuye ariko uriho genda shano numve ubu ufasha buke ya ukura ubufasha uzuti ntabwo ubona umuntu kureba hano umuntu kureba hano kuri kamera ntabwo yapfa kwemera ko uri mu gacecuru bashobora kuba babayeho nabi cyane ku buryo simbayeho nabi kandi ngiyo wakoreye imana bya bindi ngo nta wayikoreye uzikorera nawe ubwawe ushobora kuza ukampereza na bibiri ngahaha kandi nkanyuze uko bimeze n'undi yaza akazanira iroboye isuka imususi icyo nkora sinjya mu kabiri ariko kwa kabye runanywaho yenda washari n'igihe baba ubundi kera kera nkiri umuntu narayibonaga nkayijyana iwanjye mu rugo iki inzoga ukagura icupa rimwe nkarijyana mu rugo ariko ubu ntabyo nkigira byose narabiriye ariko ubonye agafaranga wanagura nabwo ubungubu se na ubu ntabwo nabunywa reka nkubyire byeriye ubungubu Knowless iragura ibihumbi magana abiri bambe amafaranga magana arindwi ayo magana arindwi avuyemo ikiro cy'ibirayi najya kugura icyo nkwa kandi munda nkubura urugero icyo kurya wakibonye wakibonye ukanasagura nandi wabura kugura agacupa urumva njyewe na niyo naba nabonye ibiryo niyo yaba ari umuceri wawe umpaye sinshobora na rimwe ahubwo nagenda nkayagura ibishyimbo cyangwa inyama ukareba ko wari nkareba ko naramuka na kabiri njyewe naringize ngo yenda uramutse ubonye menshi ukabona n'ayo guhaha ukayasigarana wakwigurira n'agacupa ukinezeza ayo menshi ngize imana nkayabona ahubwo nayishyura nyirinzu cyangwa se nabona menshi wenda nkagura na shamburete nkagura n'icyumba nasa njye nibyo nifuza kuko nigeze kubaho nanjye mba mu rwanda birumvikana ikiganiro nakagaruka ni lifestyle nk'uko mumaze kubimenyera uyu mukecuru ni ubwa kabiri tuganiriye nawe mu kiganiro cy'ubushize abakibonye mwarakibonye mwabonye igihe namusangaga mu murima yataye umutwe bamwibye amafaranga hafi miliyoni eshanu noneho nyuma yaho yaje kuba twongeye guhura arambwira ati abamutuburiye no kugeza uyu munsi ntabwo arababona nibwo rero yakomeje kumpamagara ambwira ati uzagaruke wongere umuvuganire umutangire ubuvugizi yenda abantu bareba iki kinyamakuru cyanyu cyangwa YouTube bashobora kuzamfasha niyo mpamvu uyu munsi yongeye kumuganiriza reka tujye ku kandi kantu nta bene wanyu ugira mucecu bene wanyu yenda nk'abo muva indi imwe batari abana bawe yenda nk'abavandimwe barashize ihangane mukecuru erega ubuzima niko bugenda uyu munsi umuntu aba ari mu byishimo ejo akaba arababaye niko bigenda ijya wihangana mukecuru ihangane rwose hano tugira abantu bagira impuhwe bazi gushyira mu gaciro bakaba bashobora kugufasha kandi banakubonye buriya byanze bikunze bagomba kugufasha reka igerageza wihangane tuganire yenda wumvikanisha ikibazo cyawe neza ndumva ari byo biza kurutaho kuba byiza kugira ngo n'uwagufasha abone uko yashobora kugufasha umva bene wacu nari mfite imiryango nari mfite yarashize muri jenoside nta n'uyu ntawongera imiryango rero nari mfite n'abo bana nabo ubwabo ntibishoboye ni ukubaho gutyo yego ntabwo bishoboka umugiraneza wese washobora yamfasha yagufasha none se mukecuru nk'umuntu aguhaye nk'ibihumbi nka magana abiri cyangwa ijana yenda nk'urugero abantu bacu tujya dukunda kuganira nabo bakunda gufasha cyane ayo mafaranga wayakoresha iki ni ukuyishyura inzu ayo mafaranga rero mbonye nk'ibihumbi magana abiri nagira imana nkabishyikira
ubwo narebwe umwana kuko ntagira nakaraka yacuruza udusigaye nkadushyira kuri ubuse wowe gucuruza wabishobora njye sinabishobora ahubwo ako kana kagakora ariko uwo mukobwa ariko njya nza kumureka njya nza hano simubone nzamubona gute nawe tuzaganire nawe ndi wamubona hano ndi wamurangiye kiraka yagiye ubu nta uhari muri mazi nta uhari ariko ni kakaraka kadafi ubwo rero niyo yagiye nta uba hari nta naboneka nta kigira n'umunsi sigiye kukubeshya aha ni ukuvuga ngo muri make uramutse ubonye umuntu akagufa abantu bakagufasha icyo wakora wakwishyuramo inzu utundi dufaranga utundi dusigaye nkaduha n'uwo mwana nibuza akadupfuruza nkajya mbona n'icyo yego niko kugeza ubu ngubu niyo gahunda wumva ufite niyo gahunda mfite kandi noneho akarusho nagira imana nabona n'untera inkunga nkaba nagura nibuze nakumva na salo cyangwa na shampo uramutse ubonye nk'umuntu ufite inzu afite inzu bakakubwira ati ngwino guha umuryango wo kutabamo ukodesha ntabwo yaba nkoreye niwe wabyemera ntabwo yaba nkoreye uko wongeze wakwemera ukajyayo aha mwabyumvise guys za nshuti zacu tubana umunsi ku wundi niyo mpamvu umunsi tubana niyo mpamvu tuba tugomba kuba turi kumwe tubagezaho amakuru atandukanye ndetse haba harimo ayo abantu bishimye abandi bababaye so guys namwe ubwo mwabyumvise nyuma ndaza kumusaba aze kuduha mu kiganiro kiri hafi kurangira ndaza kumusaba aze kudushyiraho nimero ye bwite ayivugire kugira ngo uwashobora kuzagira icyo amufasha azakimufashe cyane cyane turabizi ko abadiyasipora mukunda kubikora ndasuhuza uwo Charles muri Kuwait nkasuhuza Melania muri Amerika nkasuhuza Eric mu Bufaransa ndetse nawe uri muri Canada witwa Janine nawe tuguhaye ikaze ndetse tunagusuhuza tubabwira duti turabashimira cyane ku bwitange mukora mwese uwiteka ajya akomeza abambera umugisha w'umukura muhasubize rero ndacyaganira n'uyu mukecuru kugira ngo twumvikanishe ikibazo cye ushobora azamufasha mukecuru mbere y'uko abantu bagutuburira bajya guha hariya amafaranga mbere y'ibyo byose bitaraye wari usanzwe ukora iki wari umuhinzi cyangwa waracuruzaga byari bimeze ntabwo nacuruzaga nari umuhinzi noneho n'imirima yaranamuse wajyaga guhingira abantu se bakakwishyura byari bimeze oya nari umuhinzi uwo mbonye nkanabona nk'akarima naragendaga nkagahinga nkazavanamo ibyondya n'iby'umwuga wanjye n'uwo nta kindi nigeze ugira gutya ibyago biba birakugwiriye birangwirira wa mwana we birangwirira nari mfite urugo mfite amazu nkodesha nk'abandi bose nkahavana icyondya nkahavanamo umwenda nawe urabizi nkifata neza ntabwo nifataga nabi none ubu ngubu byararangiye nuko rero ngaho ugira yenda mbere y'uko tujya ku musozi wa kino kiganiro kigufiya tugiranye nawe niba hari nomero za telefoni za z'uriya mukobwa wawe waba uzi niriya wampamagaye ejo iriya naguhamagaye ejo niyoye noneho reka nyivuge hano kugira ngo bashobora kuzagwa umuntu waba afite icyo ashaka kugufasha yacisha kuri uwo mukobwa wawe si umukobwa wawe si umukobwa wanjye nta kibazo uramwizeye ndamwizeye rwose abadukurikirana ndibaza ko turi kumwe ni 07 78 98 30 02 reka mbasubiriremo iyi nomero kugira ngo yumve neza 07 78 98 30 02 wabishobora atarinze yenda uwabishobora yazamuntumaho
nundi waba atabishoboye yashobora kuzahamagara direct uwo mukobwa we hanyuma akazamugezaho inkunga. Guys, mwabyumvise narimaze kubaha inomero zuno mucecuru washobora kugira ikintu yabona icyo ari cyo cyose yashobora kumufasha aciye kuri izo nomero, ariko niyo wamuntumaho namugeraho izanjye murazizi zihoraho ngaho nkazamugeraho nawe murabona ko afite akababaro kenshi arababaye ntabwo abayeho neza kandi murabona ko ari umucecuru ugeze mu zabukuru. Guys, ndabashimira cyane ko dukufatanya muri byinshi cyane. Niba ufite icyo wakongera wacyongeraho kugira ngo dusoze umucecuru. Ikintu nakongeraho nuko bankundiye bakambera bambere bafandimeza bamfasha bagufasha bamfasha rwose nubu sinzi ko ndi bubaho. Oya, Uwiteka arahari kandi araza kubikora neza, ntugire ikibazo. Arahari araza kubikora neza, gusa icyo nemera cyo ni uko nzi ko abantu bacu duhorana bakunda gufasha kandi baba bari hafi n'abantu. Ikiganiro rero cyarakagaruka ni Vidi Frank nk'uko mumaze kumenyera, ushobora no kunyita Bonnie Lucky. Ni mama uyu mucecuru navuga ko yanabanatatse, nari naje gusura ubu n'ubwa kabiri twari tumaze kuganira nawe, ariko murabona afite akababaro kenshi cyane, murabona ahantu atuye ntabwo mu mama nk'uyu nguyu uspose ari umubyeyi wawe ntabwo abayeho muri ubu buzima. Ushobora kwibaza uti ushobora kuba umeze neza ariko ukagira izo ukavuga uti uyu mama ntakwiye kubaranga akwiye kuba ari muzi nziza. Nuko rero njyewe ndasoje ikiganiro, nibaza muzabikora muzaca kuri za nomero za telefoni mumufashe uko mubishoboye. Uwiteka abahezagire. Shalom, shalom.